Mwiriwe neza mbifurije kugira ibihe byiza ariko bihanganisha cyane kubera ko basaniye inkuru y'akababaro, ni inkuru itari nziza habe na gatoya kubera ko wamenyekanye nka DJ Dizzo cyangwa se Mutambuka Derrick yamaze kuba yisangiriye Iyamuremye, yamaze kwitaba Imana. Uyu ku bantu batigeze wenda bamushaka kumumenya, ni umwe mu basore barwariye mu Bwongereza kubera ko yari yamaze guhabwa n'igihe azapfira. Abaganga baho yavurirwaga rero bamaze rero kumubwira igihe azapfira, we ntabwo ari ibintu yigeze yakira, ahubwo yahise yiheba avuga yuko ashaka kujya gupfira mu Rwanda. Kuva rero ageze mu Rwanda byari bimaze hafi umwaka cyangwa imyaka ibiri, I think, atarapfa uhereye igihe yaherewe kuba yapfa. Ntabwo byigeze rero bigenda uko nguko babimubwiye, ahubwo yakomeje kugenda ashima Imana avuga yuko igihe abaganga bamubwira ko azapfira ntabwo ari cyo gihe yapfiriye. DJ Dizzo rero akaba inkuru ihari yamaze kwitaba Imana. Iki ni cyo gihe burya yavuga ngo iyo umunsi utaragira ntabwo uragera, ariko today DJ Dizzo yamaze rero kwisangira Iyamuremye. Hanyuma rero benshi apfuye afite imyaka 26 kuko umwaka ushize nibwo yishize isabukuru y'imyaka 25, cyane ko yabwiwe ko azitaba Imana igihe yari afite imyaka 23. Muri ayo mezi nyine muri uwo mwaka yabwiriwemo ko arembye adashobora kuzarenza icyo gihe, yarakirengeje ageza mu myaka igera kuri 2. Hanyuma rero ku myaka 26 nibwo abashije kwitaba Imana. Ubundi abantu benshi bakomeje kwibaza ubundi uyu mugabo yakoraga iki. Hari abantu bumvishe iyi nkuru baravuga bati oya, se uyu mugabo batubwiye ko yitabye Imana ubundi yaje yakoraga iki, yari iki? Ibyo rero ngiye kunyuriramo cyane nkanakubwira ku by'inkuru y'uyu mugabo DJ Dizzo rero mu mwaka wa 2022, imyaka mike cyane ugereranyije n'akazi yakoraga, imyaka afite igaragaza ko nyine ikiri mike cyane. Benshi mu banyarwanda cyangwa abandi bakunda kuvuga ko iyo umuntu yitabye Imana angana gutya abakenyutse. Ntabwo rero twavuga ko akenyutse kubera ko uyu mugabo yari yabitegujwe n'abaganga nubwo byafashe imyaka 2. nuko rero wenda icyo nakubwira nkwibutsaho gatoya nuko uyu Mutambuka Derrick uzi nka DJ Dizzo yaje kuvugwaho ibintu byinshi cyane, aho yasohoye niba ari uwifunguye asobanura birambuye ibyanditswe ko yafunzwe mu gihe cy'imyaka 9. Ibyo yabivuzweho cyane, avuga yuko ibi ari amabeshyo atigeze afungwa. Ati ibi ngibi ntabwo bibaho, ntabwo nigeze mfungwa. Ati rero hari n'ibyavuzwe ko 8 bampaye kugira ngo ntahe zariwe, ariko ntabwo zigeze ziribwa. Icyo gihe ni igihe uyu mugabo nyine yashaka kuba yasubira mu Rwanda amaze guhabwa abana bagaga ko ashobora rero kuzapfira agiye gupfa muri uwo mwaka bari bamubwiriyeho. We rero ntabwo ariko yabyakiriye, ahubwo yaravuze ati rero ndumva ntabwo napfira hano, nshaka kujya gupfira iwacu, nshaka kujya gupfira mu Rwanda. Hanyuma bakusanya amafaranga. Rero havuzwe byinshi ndetse hari n'inkuru zavuzwe yuko uyu mugabo kubera iki atapfuye igihe yabwiriwe n'abaganga. Benshi baribaza batari kubona ubunyamaswa kubera iki kubera iki umuntu akuba atapfuye bigiye kuba ikibazo. Nabyo byibajijweho n'abantu batari bake. Gusa magingo aya ngaya mu makuru aka kanya twaba tubabwiyeho nuko uyu DJ Dizzo wamenyekanye bamwita ubundi Mutambuka Derrick, akaba rero yamaze kwitaba Imana. Iyo makuru arinje kubagezaho. Nyuma y'ayo makuru rero akaba atangajwe naho yari arwariye. Ibi ni ibyavuzwe rwose. Ubu rero ntabwo ari ibintu turi buze kuba dusubiza inyuma cyangwa se ngo tubihakane, kubera ko makuru yo yamaze gusohoka tayari agaragaza ko uyu musore w'imyaka 26 wari uherutse kwizihiza rero isabukuru y'imyaka 25
yamaze kwitaba Imana DJ Dizzo nyuma y'uko yari yaravuzweho n'abatari bake bati kubera icyo adapfa kandi baratubwiye ko agomba gupfa 2022. uyu munsi turi 2024, so rero uyu mugabo rero nawe akaba yamaze kwitahira. Twamubwira tuti DJ Dizzo rero komeza uruhukire mu mahoro, ndetse turahamya tudashidikanya yuko nubwo ugiye igihe wahawe ari igihe umuntu ahabwa igihe rero kikamuha kwisubiraho, kikamuha gusaba Imana imbabazi, kikamuha buriya. DJ Dizzo ni umwe mu bantu bagiriwe ubuntu kubera ko nta muntu ujya ubwirwa ko agiye gupfa, ahubwo DJ Dizzo nyereka yuko uyu ari umugisha w'Imana, ni umugisha w'Imana, ni umugisha w'Imana. Jyewe ku ruhare rwanjye mvuga ni umugisha yahawe, uhabwa abantu bakeya, kuko ntabwo ushobora kumbwira ngo urabwiwe ko ugiye gupfa ugahabwa n'igihe ndetse kikarenga, ariko yarabizi yuko agomba gupfa mu gihe kitarambiranye. Imyaka 2 ntabwo ari imyaka mike, yatumye yongera kwitekerezaho, asaba n'Imana imbabazi ku byo yaba yarakoze. Ntekereza yuko rero ni igitangaza kuri DJ Dizzo wamaze kwisubira yamuremye. Reka tumubwire tuti ruhukira mu mahoro, igihe wahawe ntekereza ko ari kinini kugira ngo bashe kwisungana n'Imana, kandi Imana ikunda abayumva, ikunda abayibwira amagambo meza, amagambo nyine atuma wongera kwiyunga nayo. So makuru nayo ngayo rero, reka mbituze kugira ibihe byiza, bikunze gukomeza kwihangana abakunzi b'uyu musore, mu muryango, Banyarwanda muri rusange, mu myidagaduro. Reka tubabwire tuti mwihangane nyine yatuvuyemo, yagiye, ariko kuri we ntekereza ko cyari igihe cyiza nk'uko nabivuze. Kuri we yabonye umwanya wo kubwira Imana ishyira ku mutima we. Reka mbashimire, mukomeze munogerwe ibiganiro byacu.